Numvishije urushi. Yaba we. Ariko se Mana yanjye, aba bana bo bagiye hehe, kandi nshaka ko tujya gusura kwa Steven, kandi ko nzi ko batetse inyama nshaka kuziryaho? Umva gisubizo. Jesus is Lord. Ubundi mwari mwagiye he? Ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run. Twaje ubundi se sindaho dusa neza. Ubundi se mwahoze hehe? Twarebaga filime. Twarebaga filime, ariko n'ubundi twebwe turasa neza, nta shida. Ngaho mujye imbere tugende rero, nibonere n'ako gasubizo. None se manda ndagenda natikenyeje igitenge, kandi nzi yuko hari agasore kari bundereke agashira, ntabwo gashaka. Tugende nyine nibonere n'ako gasubizo. Kanjye. Mbana n'ibiraya hano bikora ibibi, nta n'ikiza bakwikora, n'imiti ntibayifata. Yesu we, indaya mbaya. Baje bamwaho. Tuje gusura Steven. Steven. Eh. Ngaho nimwinjire. Niko Steven. Ngaho ushaka. Nyine nahoze ntembera hano hepfo gatoya, ariko hari agatekerezo nshaka kugezaho nk'umwana wanjye w'imfura nari mfite. Nari mfite umukobwa mwiza rwose nshaka gusimbuza mama wawe, kuko mama yananiye. Ubwo niwe numva nshaka gushaka, umukobwa mwiza cyane w'imisatsi. Ukamuzana muri izi nzu se? Ndashaka rwose kumuzana, ubwo nzaguhamo umuryango umwe. Mukajya murarana muri iri. Umukobwa mwiza cyane nakunze rwose, umeze neza. Gusa nkaza ryarira. Rwose hari n'igihe wakumva ati n'ubu none harakomanze, kuko yari yambwiye ko afite gahunda y'uko. Ndumva n'abantu bari gusakuza ku irembo, ahubwo kanjye kureba ko yaje. Genda ujye kundebera. Tungire. Papa, ni umukobwa se ubwo ko ari igitonore? Reka. Wagira ngo ni cya kintu cy'akarara kagenda. Komera ipepi. Uzinyogosha. Bahita ndagifite. Mukomere bawe. Mwamuherekeje se? Mbega umugore mwiza, mbega umugore mwiza! Uraho neza umukobwa nakunze? Ewe, mbega amabuno, mbega amatayi, umeze neza. Mbega inkubikiro! Ese ko numva uvuga kundusha ijwi? Ewe, uri umugore uramubona ari mwiza. Ikibazo ni uko atazi gukenyera. Ntabwo azi gukenyera. Ariko ameze neza, inseko pe! Yewe, mbega cyuki! Chérie, ngatambuka yicariye mama. Ariko papa, uyu mukobwa si shyashya. Ntabwo ari shyashya rwose. Ko ndari mwiza, ntabwo wamunshimiye? Namugushimiye, ariko ntabwo ari shyashya. Naramukunze rero cyane. Chérie, rwose nzakubera umugabo mwiza. Chérie, wari wambaye ubuse, waziguza angahe izi nkweto? Inkweto twiza twa taro tugenda bita shinga abakobwa. Za zindi ugenda. Burya nyine nzaza ngenda nkagenda mu gace. Ese ko numva ndusha baze, kandi ubuse umuhungu wanjye azavuga baze, ubuse turi abagabo bangahe hano? Uyu mukobwa ntabwo ari shyashya. Ntabwo ari Umukobwa nta mukobwa umurimo rwose, ubuse ubundi ubu. Ariko si nawe urashaka kunyanga gukora? Njyewe ubwo nyikubona nakwanze. Ata ndagukunda. Busu, uyu ni umugore ni iki? Reka njye kunyara. Hmm? Reka njye kunyara. Ngaho genda gera. Steve, genda umuherekeze, umwereke mu bwiherero. Kanjye mugucungira, ndeka ari umukobwa. Naje mugucungira. Mundebere, mundebere. Kamugucungira. Papa, uzi n'ibindi? Ni uruhungu, ni uruhungu, ni ukuri. Zana umuhini turwe, zana umuhini urwe. Uzi n'ibindi wasakiwe, nagenda beshya ngo ndi umukobwa kandi ndi umugabo amamwe. Ntabwo mwari muri kumwe, ntabwo mwari muri kumwe. Ntabwo twari muri abakobwa.